Muraho neza, ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mwebwe mwese mubana natwe umunsi ku wundi, mwe mudukurikirana 5 kuri 5. Ndagushimiye wowe ufata umwanya ukaduha like, share, comment, wowe wakoze subscribe, ni ukuri ndagushimiye cyane, Imana iguhe umugisha. Nawe utarakora subscribe, ufata umunota umwe ukande kuri subscribe, numara gukandaho ukande no ku nzogera kugira ngo igihe cyose dushyize video nshyashya ujye ubona notification, hama video uyirebe mu ba mbere. Ndabashimiye mwebwe mwese mudukurikirana muri mu bihugu bigiye bitandukanye, abari muri Afurika, abari muri Aziya, abari mu bihugu byose bigize iyi si, ni ukuri ndababona, amakomenti yanyu, ibitekerezo byanyu, ni ukuri muri abantu b'agaciro, muri abantu b'ingenzi. Nkunda uburyo mushyigikira, nkunda uburyo mushima ibyo nakoze, ndetse naho gukosora mukahambwira. Muri abantu b'agaciro rero, ndabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha. Nk'uko mubizi rero, ngenda mbagezaho ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye, amakuru agezweho, ngenda mbagezaho inkuru z'urukundo, guteka, ndetse n'ibintu byinshi cyane ushobora kuba wakora muri ubu buzima kandi bikakugirira umumaro. Rero uyu munsi tugiye kurebera hamwe amakuru ajyanye na pasiporo. Tugiye kurebera hamwe uburyo pasiporo y'igihugu runaka ishobora kugira agaciro bitewe n'abaturage b'icyo gihugu, ibihugu bashobora kuba batembera kuri iyi si bakagenda batatse viza cyangwa se bakaba bakaka viza bagezeyo. Pasiporo y'u Rwanda yaje ku mwanya wa 19 mu bikomeye muri Afurika, mu bihugu bikomeye muri Afurika. Pasiporo y'u Rwanda yaje ku mwanya wa 19 muri Afurika ndetse no ku mwanya 77 ku isi muri pasiporo zikomeye, kuko uyifite yemerewe kwinjira mu bihugu 63 atatse viza. Byatangajwe mu rutonde rwa The Henley Passport Index ruherutse gusohoka, rwerekana uko pasiporo z'ibihugu ku isi zirutanwa hashingiye kuba iyo pasiporo uyifite ashobora kujya mu gihugu runaka atatse viza cyangwa se akaba yayihabwa agezeyo. Ku rutonde mpuzamahanga, pasiporo y'u Rwanda iri ku mwanya wa 77, umwanya iki gihugu cy'u Rwanda gisangiye n'igihugu cya Mozambique. Ugereranyije n'urutonde rwasohotse muri Mutarama uyu mwaka, pasiporo y'u Rwanda yiyongereye mu gaciro, kuko icyo gihe Umunyarwanda yashoboraga kujya mu bihugu 61 nta viza, ubu bikaba byarabaye ibihugu 63. Icyo gihe u Rwanda rwari ku mwanya wa 83 ku isi ndetse n'umwanya wa 20 muri Afurika. Muri aya mezi 7 ya 2023, ibihugu Umunyarwanda yemerewe kujyamo nta viza byariyongereye, aho hiyongereyemo igihugu nka Seychelles ndetse na Congo Brazzaville. Ku rutonde mpuzamahanga, ibihugu bitanu biza ku mwanya w'imbere mu kugira pasiporo ikomeye harimo Singapore, aho ufite iyi pasiporo yemerewe kujya mu bihugu 192 nta viza. Ufite pasiporo y'Ubudage, Ubutaliyani, Espagne yemerewe kujya mu bihugu 190 nta viza, mu gihe ufite pasiporo ya Autriche, Finland, Ubufaransa, Ubuyapani ndetse na Korea y'Epfo na Suède yemerewe kujya mu bihugu 189 nta viza. Ku mugabane wa Afurika, ibihugu biza imbere mu kugira pasiporo ikomeye habanza Afurika y'Epfo, aho kuri uyu mwanya aho iri ku mwanya 52 ku rutonde mpuzamahanga. Umuturage wa Afurika y'Epfo afite uburenganzira bwo kujya mu bihugu 106 ku isi nta viza abanje gusaba. Botswana iri ku mwanya wa 2 muri Afurika, aho ufite pasiporo yayo yemerewe kujya mu bihugu 89 nta viza. Namibia, ufite pasiporo yayo ajya mu bihugu 80 nta viza. Lesotho ujya mu bihugu 79 nta viza. Eswatini, uyifite ajya mu bihugu 77 nta viza. Muri Afurika y'Iburasirazuba, pasiporo ya Kenya niza ku mwanya wa mbere mu gukomera, kuko ufite iyi pasiporo yemerewe kujya mu bihugu 76 nta viza. Ufite iya Tanzania yemerewe kujya mu bihugu 73 nta viza, ndetse ufite pasiporo ya Uganda ajya mu bihugu 69 nta viza. Ufite pasiporo y'u Rwanda ajya mu bihugu 63 nta viza, mu gihe ufite pasiporo y'u Burundi ajya mu bihugu 51 nta viza. Ufite pasiporo ya Sudani y'Epfo ajya mu bihugu bihugu 46 nta visa, naho Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ajya mu bihugu 45 nta visa. Ku rutonde mpuzamahanga, Afghanistan niza ku mwanya wa nyuma, aho ifite pasiporo umuntu uyifite cyangwa se umuturage wayo yemerewe kujya mu bihugu 27 nta visa. Ni uku nguku ibihugu bitondekanyije bitewe n'uko pasiporo zabo zifite agaciro hagendewe ku bantu cyangwa se abaturage cyangwa se ibihugu abaturage b'icyo gihugu bashobora kuba bajyamo nta visa batse. Twabonye yuko u Rwanda rwacu ruri ku mwanya wa 19 muri Afurika. Rero ndabashimiye cyane mwebwe mwabanye nanjye muri iki kiganiro. Tuzarebera hamwe n'ibyo bihugu ni ibihe abaturage b'u Rwanda bemerewe kujyamo nta visa bafite. Ntimuzacikanwe rero, kandi ndabashimiye cyane mwebwe mwese mukomeje kubana nanjye. Wowe uri ufata umwanya ugakora like, wowe uri wumpe comment, wowe uri busharinge, ni ukuri ndagushimiye cyane. Imana iguhe umugisha. Naho ubutaha aho tuzarebera hamwe ibihugu 63 umuturage w'u